Urwandiko rwa Bihemu. Ku nshuti yo mu byiza, mu byago ikaba indi yindi. Uraho neza ugira amahoro. Nanjye ndaho bisa no kurorera. Mu rusobe rw'amabi n'ameza. Ameza nuko ndiho bikwiye, amabi nuko nkubona mundi. Ariko reka nkubwire rwose, dore guhemuka aho wahatswe ni ubuhoni buhihikiyeho, ni ubupfu n'ubupfapfa, ni ubupfura bukeya, ni ukwanga uwakureza akakumenyera byose, ni ukwica uwakubyaye akaguhoza imugongo asimbiza buri munsi ukamupfunya mu nkosha. Kandi ubwo udashishoza wabona ishyano rije ukaruha mu munwa rwose induru ukayinihiriza uti hanga ryanjye mvuna ndapfuye. Nanone rero oya sinaba imfura mbi nk'uko, dore ko wangize imbonera sinakureba n'imboni zuzuye ingonera nk'uko wangenje uko. Napfa kwerekana aho utuye, naguterera n'agatanyu ugahisha amayo mena yawe, upfuye naza no kuguhamba. Erega nuko rubanda batazirikana naho ubundi wari kurenzaho ugaca kera. Ese ubundi nkubaza umbwira, siko gutekereza ubitora, wenda ubwenge ni mu gapfunsi, cyangwa naba nkabije cyane, reka dutekereze mu rwara. Guhemuka wumva biryohera ku buryo wagumye ukamiraza? Reka ngucire umugani wumve, burya rubanda ntimuzirikana. Nk'ubwo wumvaga ndi buhwere kuko ntabonye iryo geno ryawe, nanjye ngo igeno reka mbyite ubusa kandi bibe gushyenga ntibyitwe gushira isoni. Jyana n'ubundi ntiwampa ngo umpaze nka data wampaye akanampeta kandi genda ugwiyugwa haba imfura tukabana ibigwari nka byanga. Ariko sinkuvuma ndabyiruye, ndagusabira bikwiye uzatagaho ku maso kisha umutima nama kaguhugije icyiza kakumaramo ubumuntu ntibagiwe n'ubuntu, maze agatsinda ukagira ikintu ugahora iteka uhomaho akondo. Ubwo warezindutse uribwira uterega ubundi arakina arenga utejeje ubundi ari butabare, maze dusigare tuvimvira ayo maboko yahiswe n'umuhero. Ariko uzi kugira isoni nkeya, reka agahinda kumenya ntako boshye umusore upfushije umusambane wa nyina. Humura nta nkovu ngikomere kutazandeba imboga mu ryinyo, narihaye ndanihaza ntabwo nigeze nsaba umuntu, ntabwo nigeze niganda, nta n'uwampimiye umuganda, namye ntera amacuma acaye. Uzumve mu gitaramo cy'indatwa sinjya nyerera no mu ijambo, interuro nivugiye ikiyanza buke zikwiye igihugu cyose. Ntumbonemo intege z'ubusaza, dore nahawe impotore kera, uburiza bwanjye afite umudende, ejeje ubundi uraje urebe ubuheta canirwa uruti ubu. Nakubwo uricara ukibwira uturura umwonka rumugereje rwamuhejeje iyo mu kirambi rukamusibya mwirasaniro akaba adaterayo impingane, rwatumye tubona agahenge natwe twese imihigo ikwiye. Arewe wikwibeshya ngo wihende nta mugaragu uruta umutware, niyo byaca mu magomerane igihe gikwiye biragorwa, urutugu rugaca bugufi rukabisa ijosi. Ariko rubanda mugira yanyu, nk'ubwo umuntu yakurahuriye maze ugacana ugahamya igishyito, ejo mu gitondo yavunyisha yakikaranga twika inkanka ugashishwa nabo ugatinyukaho kuvumbura ivu ngo urebe ugashumukura iyo misega yawe. Asi njye byanteye iseseme rwose. Singututse ndi mukuru kandi nawe niho ugana ushobora kumva uri mukuri, ariko uzagera aho ubone rwose, uzagera aho ubone ko nta rugamba rw'umugabo umwe ko inkingi imwe itagera inzu. Ariko ndagushimira cyane umpaye isomo ndanize ku mugani w'umunyarwanda, byago ntukaze kandi ntugahere. Umfashije gushungura inshuti zanjye, uranyigishije ndamenye umugabo arigira yakwibura agapfa. Ngayo ngo Kagugu ku wa 14 Kamena umwaka w'umwaka, umusizi w'umusembo ni gabo.